Mu mpera z'icyumweru gishize nibwo Minisiteri y'Uburezi yongeye kwibutsa ababyeyi ko ingengabihe y'amashuri y'umwaka wa 2020-2021 iteganya ko guhera ku itariki ebyiri kanama abana biga mu mashuri y'inshuke n'icyiciro cya mbere cy'abanza bazasubukura amasomo bakiga igihembwe cya gatatu. Ni igihembwe kizaba ari kigufi ugereranije n'ibindi nk'uko bigaragara ku ngengabihe y'iyi minisiteri kuko biteganijwe ko kizarangira ku itariki 17 nzeri uyu mwaka bivuze ko kizagira ukwezi kumwe kurenga iminsi mike mu gihe ubundi yabagara amezi atatu. Iki nicyo bamwe mu babyeyi bafite abana biga muri ibi byiciro baheraho bavuga ko uko iki gihembwe ari kigufi ngo byagakwiye kujyana n'igabanuka ry'ibyo basabwa gutanga ku mwana. Ni mu masaha 5 za mu gitondo twinjiye mu ishuri rya Pape Kirebero riherere ku Gisozi mu mujyi wa Kigali. Abana barasa n'abahumuje amasomo, abandi bakora umwitozo yapfundikira, ari nako kandi ku rundi ruhande ababyeyi bamwe baje gutegereza abana babo ngo babacyure. Twegere bamwe muri aba babyeyi bavuga ko abana babo batangiye mu bihe bitari byiza kuko aribwo gahunda yaguma mu rugo yasaga n'irangiye bakongera kubihuza n'uko iki gihembwe ari kigufi cyane bityo bagasaba ko inzego bireba zirimo abayobozi b'ibi bigo baca inkoni zamba bakagabanya amafaranga y'ishuri. Tuvuye muri guma mu rugo abana baziga ukwezi kumwe byo murabizi nako ntisinzi ko ni iminsi 30 muyibaze neza gutugabanyirize kuri Minervare enda niyo badukuriraho na 60 da tugatanga n'iryo jana ni kigufi pe byaraturenze ahubwo nk'abanyamakuru mutuvuganire kuko birarenze none se niba umwana azaza kwiga ukwezi kumwe hano twishyura 60 ku gihembwe tugeta twishyura 60 bakaza ngo akamara ngibare by'umwaro 2 murugo bakongera gatangira no bazatangira mu kwa 9 tukongera tukishyira andi 60 mu byumweru bingahe urumva tudakomereye nk'ababyeyi ahubwo ni mutuvuganire nk'abanyamakuru munabwire ubuyobozi bw'ikigo bagira icyo batugabanyirizaho n'ukuri baca inkoni zamba nibura twenda twishyira bagira icyo bagabanyaho. Umuyobozi wa Pape Kidebiro bwana Rwigema Prosper avuga ko nabize impungenge z'aba babyeyi bazumva ariko nabo ngo nyuma yo kubyigaho bahisemo kubadohorera ku bijyanye no gutwara abana gusa ngo ibindi byo ntibyashoboka. Izo mpungenge zirahari natwe nubwo turi abarimu n'abayobozi b'amashuri turi n'ababyeyi iyo mpungenge rwose uwo ari we wese yazigira ariko aya mashuri mubona ari mu gihugu afite n'uburyo butandukanye bwo kubaho tarira tuti ariko hari ibintu ababyeyi basabwa bintu bishobora koroherezwa turebe ibyo ari byo hano hari serivisi dutanga yitwa gutwara abana amabisi mwayabonye yari menshi hari school fees ariyo amafaranga y'ishuri ibyerekeye transport hari ukuntu twabyigaho tukagabanya kuko n'iminsi bijyana n'iminsi n'izo modoka ziba zifite uko zikora n'igihe zirangiriza icyo twagikoreye ababyeyi amafaranga yishyurwaga mu gihembwe gisanzwe turareba dukora imibare turayagabanya turugera ku cyitwa school fees ariyo Minervare. Rivare nigeze kukubwira nyine ibyo mibereho y'ikigo dusangaho ntibyakunda. Aba babyeyi bifuza ko inzego zo hejuru nka Minisiteri ifite uburezi mu nshingano yagira icyo bivugaho icyakora kuvaho byavugiweyo nta kiratangaza. Ku ruhande rwa Societe Civile Sekanyange Jean Leonard yobora Crado avuga ko nabo bakibyumva babanje kwibona nk'aba babyeyi ariko ngo nyuma yo gukora isesengura basanga hakwiye ubundi bushishozi mu rwego rwo kwirinda ko hari uruhande rwabogamirwaho. Ugasanga tugiye kuvuga ngo ababyeyi tubabwire yenda abantu bakora divokasi kugira ngo batange makera kwa raporo yo basangaga ubwo twajya no kubareza twavuga ngo nabo bagira amezi ibigo ngo be guhembwa nuko ababyeyi komite z'ababyeyi zakwicara zikareba iby'ikigo gikeneye gukoresha none bakareba n'amafaranga abana bishyuraga ku gihembwe bakareba amafaranga atabangamiye ababyeyi noneho icya kabiri ni ukorohereza ababyeyi mu kuyishyura. Impamvu yatumye aba bana basigara biga nyamara bakuru babo barasoje umwaka ni byaturutse ku ngamba zo kwirinda COVID-19 zatumye umwaka ushize amashuri afungurwa mu byiciro maze aba bagatangira nyuma mu gihe bakuru babo bari bamaze amezi 3 hafa ne biga.